twari twihagije mu kuko kuko nta nubwo twakeneraga importation nta bintu twagombaga kwinjiza mu gihugu kugira ngo tubeho icyo kintu ni kikwereka ko twari dufite economic surplus ni uvuga ngo economy yacu y'u Rwanda ubukungu bwacu bwari bwihagije twarahingaga tukeza twamara kweza wenda kuko n'ubujyo bwo gutradinga bwo gucuruza bwari hasi twarahunikaga kugira ngo nihatera n'inzara tube twabona ibyo tuzajya mu myaka izakurikiyeho mu gihe haba habaye inzara ibyo bintu bihugu bya Afrika byose byarabikoraga uyu munsi wo guhunika imyaka turahunika impapuro turahunika amafaranga tuzajya kugura wendaho bazaba bagize cyangwa se baba bateye amafaranga ntirango tuyakoresha cyangwa se n'ubwo wayazana yose ntitwaguhama ibyo ngibyo urumva ubukungu bwacu system economic yacu yatangiye gupfira aho ngaho buryo ubukungu butera imbere bitewe n'umuntu uri kugupima ndetse na standard of living n'ubu ubukungu bwacu buteye imbere kubera badutera inkunga kubera hari ibintu abanyamahanga bazana gukorera ahangaha muri iyo mibare ese ubundi upima ubukungu we kuba avuga ngo buratera imbere buba buri gutera imbere ukurikije we sibyo ariko reka tubirebe wenda mu mibereho myiza y'abaturage kubera ko nka biriya bintu Israel bikoze mu mategeko mpuzamahanga ntabwo byemewe biriya ubufunze amazi n'umuriro ku basivili ntabwo ari abasirikare biriya rero nta kintu bibuze gufasha ibindi bihugu biraza kugirira faveri bari abaturage bibe byakwinjira muri iyo ntambara byayigiriye ayo nabyo byitwaje iyo turufu bishobora gutuma ahubwo intambara irushaho kuba ndende ubushinwa impamvu pozisiyo yabwo busa naho burimo hagati no hagati icya mbere uretse kuba barahombye isoko ryo muri Amerika ntabwo bakijyanayo ibintu byinshi birinda ko Amerika yakoresha propaganda iramutse gusinywa bwipozisiyo y'igisirikare n'ibindi bihugu nabyo byahita biriactinga completely bigatuma bitangira kuburikota produisa abashinwa ahandi ubundi iki kibazo kuki ubushinwa na Amerika ninde wa mugana ufite ubukungu buruta ubwundi hanyuma kubera iki ibyo ni nka Messi na Cristiano ariko mu buryo bigaragara nk'iya Ukraine yo irimo irarangira buriya nakuri izarangira basigaje gusa kubwira Zelensky bati dore dufite indi ntambara muri Prochelia rwose reba ukuntu wakumvikana n'Uburusiya bigende gutyo hanyuma ziriya teritwari bazirekera Uburusiya basinye ibintu mu mpapuro ntabwo tuzabimenya dushobora kutabimenya cyangwa se tukabimenya gakeya nk'abantu bacukumbura avuga bati icyo kirakemutse ni mu mpamvu bazabaha rero ntiriya ya Palestine kandi murabibona murabizi mu gacece uruhare rw'itangazamakuru mu iterambere ry'igihugu ntabwo akenshi uteko rivuga ngo Kapiteni Ibrahim Traore ukuriye agatsiko ka gisirikare twongeye kubasuhuza turabifuriza kugira ibihe byiza mwese abadukurikiye kuri Primo Media Rwanda tunabifuriza kugira weekend nziza Sam weekend nziza nawe yego kuri twese ni amahoro cyane twagarutse muri cya kiganiro cy'isesengura bukungu aho tugenda tureba ingingo zitandukanye z'ubukungu ariko by'umwihariko zikanagaruka gato kuri politike kuko ni ibintu bibiri gutandukanya bidakwiye yego ni politike igenga ubukungu n'ubukungu bugenga politike ubukungu bugenga politike kubera iki kubera yuko ikirima ni kiri mu nda ntabwo ushobora kuzana politike abantu bashonje yego abantu bagomba kubanza bagahaga hanyuma bakagena uko iyo mibereho yabo igomba kugenda igenda n'ububanyi n'amahanga bukaziraho ariko byose bigendera ku bukungu bwo mu rugo bikagenda bigera ku rwego rw'igihugu ari nabwo politiki igenda iza sometimes ariko hari igihe bavuga ngo muri politiki ngo umuturage kumuyobora afite ubukungu buhagije ntabwo ari byiza izo ni imvugo nyine z'abapolitisiyeni cyangwa se n'abaturage bafite ukuntu bagiye babaho yego bagira kwigaragambya harabigaragambya kubera abahaze harabigaragambya kubera abashonje ibintu byose babitwarira mu rugero ikintu cyose iyo kibaye cyinshi ntabwo kiba ari cyiza ubushize rero twaganiriye gato ku bya Israel na Palestina tugaragaza uburyo ari igitero cy'ubukungu Amerika yateye ku isi n'ingaruka z'ibiciro ku masoko bizagira n'intambara igikomeje Samu n'intambara igikomeje ariko mbere y'uko tujya mu gusubiza ibibazo aba dukurikira babajije nk'uko twabibasezeranyije ko tuzatubanza tukanyura mu bibazo babajije mbere yo kuganira ku ngingo y'umunsi reka mbanze nibarize ikibazo kimwe Isiraheli yamaze gufungira amazi umuriro n'ibindi byajyaga muri Gaza abaturage bahatuye bivuze iki byo mu rwego rw'ubukungu kuba babifunze ese
abaturage ba Gaza barakomeza kuresista cyangwa ni urugo ni bihano nka bya bindi batubwiraga bafatiye uburusiya bazi ko buri buhite bucika intege Isiraeli kabe yibeshya ko abanyegaza nabo bari buhite bacika intege ubukungu n'umundi ni intwaro ni igisasu ubwo babateye kiri mu bimwe mu bisasu babateye kugira ngo abantu basarendinge bamanika mu boko vuba mu rwego rwo kubateza inzara ariko ntago bari ari abanyapalestine gusa buriya hari n'ibintu biva muri Palestine n'abaturanye bikaza bikajya no mu bindi bihugu iriya guverinoma kubera yuko itagira restriction ibayeho bayifata nka guverinoma z'ibyihebe bigatuma ikora magendo nyinshi cyane Pakistan Palestine hari n'ibintu biva muri Israheli bigakomeza bijya mu bindi bihugu sinzi nimba ni guverinoma nyine kuri idashyigikiwe niko igira umutima w'ubwihebe abantu baho muri rusange nduvuga ngo rero kuba babifunze byo ni igitero gisanzwe n'uko bari kubarasa igisasu kugira ngo barebe nyine ko bahita bamanika amaboko ariko nta musaruro biribuze gutanga ahubwo biratuma abantu biheba cyane kurutaho none hinambara ahubwo ije yakara kubera ko nka biriya bintu Israel bikoze mu mategeko mpuzamahanga ntago byemewe biriya ubufunze amazi n'umuriro kuba civili ntago ari abasirikare ni ikikwerekana rero ko Israel irimo irahonyora amategeko mpuzamahanga ngo ubundi gufata ibihano mu ukabifatira abasivili ni bibi cyane biyaro nta kintu biruze kufasha nubundi nta muwe babafitiye ahubwo ni abantu bariheba gute badafite amazi badafite amashanyarazi bariheba bate nubwo ngo bariheba mu mutima barakomeza bira bikorwa byo bihebe kugira ngo babone ayo mazi kuko bagomba kuyabona ku kiguzi cyose byasaba kugira ngo babeho barakoresha imbaraga nabo z'umurengera no kuvuga ngo Israel naho iba irushijeho kubangaje imbaraga muri bo kugira ngo babashe gukora ikindi biratuma hari ikintu biribuze gutera ibindi bihugu biraza kugira faveri bari abaturage bibe byakwinjira muri iyo ntambara byayigiriye ayo nabyo byitwaje yo turufu nubwo ngo ni ibintu Israel igomba kubanza kureba neza nayo biraza byigize nk'abasamariya beza bagomba kuza gufasha abo baturage bari guhohoterwa bimwe amazi bimwe imiti bimwe bazaho ngaho mu kubibazanira rero ibyo bintu cyangwa se kuri cano bari buze gukreya kugira ngo bashe kugerayo barazana n'intwaro barazana n'amayide ya gisirikare birushaho gutuma intambara imara igihe kinini ni byiza kuri Israel yabihisemo kugira ngo ihite ibasenya overnight mu gihe gito gishoboka ariko nanone nibitaza gukunda iraba yateye imibare mibi iratuma ibihugu byose by'Abarabu Ligue Arabe barushaho kugira emotion barushaho kugira faveur Palestina baze bitwaje ko bagiye kubafasha nabo mu by'ibiribwa n'amazi n'imiti n'ibindi bakeneye ariko bishobora gutuma ahubwo intambara irushaho kuba ndende ninge wabyibazaga gusa twari tuzarajya mu ngingo tubwira abantu ko uyu munsi tugiye kuganira tunasubiza umukunzi wa Primo Media Rwanda watubajije ati mutubwire ku bukungu bw'u Rwanda mbere kuko bamwe bavuga ko mbere ubukungu bw'u Rwanda ari bwo bwari bumeze neza kurenza uko ubu ngubu bumeze ubwo mbere turi kuvuga ni mbere y'umwaduko w'abazungu w'abakoloni hanyuma turanabijyana ariko cyane cyane muri East Africa tureba ubukungu bw'ibi bihugu byacu bya East Africa kuko ni ubukungu ubona ko bwubakitse hari ku bintu bimwe ubucuruzi ubuhinzi ubworozi ni ibihugu bifite klima zimwe ni ibihugu bifite imibereho y'abaturage isa ariko mbere yuko tujya muri iyo ngingo y'ubukungu bw'u Rwanda n'ubwa East Africa mureke tubanze turebe bimwe mu bibazo babaje ku kiganiro cy'ubushize nuko twari tumaze kubibabwira hari umuntu wavuze ati bonsoir ashobora yarakirebaga ari nimugoroba ati uzamutubarize yitwa Gatera Fils uzamutubarize impamvu ibihangange byose byihutira mu ntambara ariko China ikabita bikozwe hanyuma umusubirize rimwe n'uyu ngira ngo babaje n'ikibazo bibazo bisa yego mugenzi we yarabaje ngo kubera icyo Ubushinwa buhora n'ubwoba imbere ya Amerika atanga urugero ati nta hantu na hamwe Ubushinwa bushobora kuvuga uruhande buhagazeho kubera gutinya Amerika Ubushinwa mu ntambara y'Uburusiya na Ukraine ntacyo bwavuze ntibwagaragaje kubogamira kuri Uburusiya cyangwa kuri Ukraine cyangwa kuri Amerika Ubushinwa kuri kudeta zo muri Afrika nta hantu bubogamiye Ubushinwa kuri Israheli n'ubu buracecetse yego nyeka ko ari ugutinya ko Amerika yasenya ubukungu bwabo babasimbuza ubuhinde ngira ngo byenda gusa yego abari barabaza uburyo Ubushinwa imyitwarire yabwo kuko ntabwo buri reacting military ndamusubiza mu buryo bukurikira no kuvuga ngo ntago intambara buri gihe ari ukurasa
ariko ntaga ni military gusa no kugaragaza uruhande bahagabishyigikira Uburusiya muri za zanama zabo batora yego muri wo ni kuri imyanzuro y'akanama ka usanga ubushinwa buri media burimo hagati buvuga ati turabahamagarira amahoro turabahamagarira hari impamvu ubushinwa bwitwara gutyo mbere na mbere harimo gutinya ingaruka z'intambara buri intambara irangiye igikurikiraho nuko umuntu yagiye yitwara rero uko wijanditse mu ntambara bidetamininga bigena ibihano bashobora kugufatira igihe uri mu ruhande rwatsinzwe cyangwa se faveri bashobora kukugirira icyo ngicyo ni kimwe ping ashobora kureba ukavuga ati iyi ntambara ishobora kurangira igihe cyari cyo cyose twaramuka duhejeje inguni tugafatira uruhande hanyuma bikazagaragara ko uruhande twagiyeho rutari rwo tugatsindwa completely urebye n'u Faransa niko bwitwara buryo nubwo byo ari koloni nyine ya Amerika muri izi ntambara zimaze imisi zihari buryo aba Faransa ntago bakitinga kimwe n'abongereza cyangwa se nabandi banyaburayi bafite ukuntu bo bagendamo hagati no hagati bakakwerekana babogamiye buryo no kuvuga n'ubushimwa na bwose kuvuga ko babudafite uruhande babafite uruhande mu mitima ariko ukugenda uhengama aba Faransa rero bo bakitinga kuriya kubera yuko ari koloni y'abanyamerika bagasa nabenda guhengama ariko diskuru zabo politike bitwara nk'abantu bari au centre bazakurikirane diskuru za Macron agenda avuga abogamiye kuri Oksida ariko kandi akigara akavatereka ngarukemo gatoya bitandukanye n'ubwongereza na Amerika bo baba bari completely bayejeje inguni hanyuma rero ubushinwa nabwo buhagararamo hagati ariko wasesengura ugasanga akantu gato cyane bahengamiyemo kuri Abarusiya cyangwa se kuri Middle East kubara mu bintu nk'ibyo ikintu cy'ambere ubushinwa bwitwara gutyo icy'ambere ntekereza ko ari ugutinya ingaruka z'intambara igihe yarangira bakaba bafashe uruhande rufi hari wavuze ko ari ugutinya Amerika ndamusubiza naho ndaje ni impamvu nyinshi ntabwo zabimwe ya mbere barabibonye bashingiye ku ntambara zagiye zibanza ibihugu byijanditse n'ubundi biconsuming ibihano kuko utsinze niwe uguhana kabone nubwo yaba ari mu makosa icyo ni cya mbere nk'abantu bareba kure baba babizi ko buri ntambara yose igena intsinzi ijya ku ruhande runaka ikindi cya kabiri harimo ntago barabyita ngo gutinya Amerika kandi Amerika buriya iri mu bihugu bisanctiona ubushinwa cyane ahubwo ubushinwa bugerageza kwitwararika kugira ngo ibihano bya Amerika bitiyongeraho iby'abambari babyo urugero ubushinwa bushaka kurwana na Amerika gusa ariko Amerika igashaka kurwana n'ubushinwa ihuruje n'abanyaburayi abanyaburayi kuri iyo ngingo burya bagenda gakeya abantu bazabirebe urugero nk'ubushinwa na Amerika abantu bakunda gukurikirana ibyo bita treasury bonds cyangwa se amafaranga banabika bahurudinga ntabwo abashinwa bagihurudinza amadolari barebe ni ibintu byigaragaza uvuga ngo Central Bank y'Ubushinwa ntago igihurudinza amadolari kuko ntago igihahirana baradecapolinze baratandukanye completely n'abanyamerika mukwango ariko hari umushuti wanjye uvuye mu Bushinwa mu minsi yashize yambwiye ko amadolari akirimo nubwo ari make barayagabanyije ntago ari completely zero no kuvuga ngo bagurishije barasera inzofu ni ibintu ngiye nasomye abashinwa baraserinze treasury bond z'abanyamerika bari bafite impapuro mpeshwa mwenda bagura izahabu basitotse izahabu none se nta ubugiye mu Bushinwa buri dolari ntago waribura kuvuga ngo barabigurishije se kuvuga ngo waribura riba rihari mu mavunja yego ahubwo ayo ngayo bahorodinga muri treasury bond abahesha ubushobozi bwo guhaha ibintu byinshi kandi mu gihe kirekire kandi ari nk'ibintu wenda biri bya guverinomentale ubuhahirane hagati y'ama guverinoma so ni ukuvuga ngo rero kubera ko abashinwa bagenda bagabanya amadolari bafite mu bintu bagomba kugabanya nyine n'izo mpapuro z'abanyamerika zihesha uburenganzira abanyamerika no kuguza mu Bushinwa rero kuko habayeho icyo kintu cya decoupling kugenda batandukana abashinwa ntabwo bagihordinze izo mpapuro z'abanyamerika izo treasury bonds abantu bakurikirana ayo makuru barabizi ko Ellen uriya secretary general wa Federal Reserve y'Abanyamerika ahora mu Bushinwa for begging kugira ngo bareke no gusupiding icyo kintu bagize kuba baradecapolinze n'Abanyamerika ariko na ahorayo for begging kwinginga yinginga kugira ngo Abashinwa batanaho batemfreewanse ibindi bihugu nk'abambari babo mu gukora nk'ibyo Bushinwa bakoze icyo kintu si Ubushinwa gusa bwagikoze n'Ubuyapani bwatangiye iyo nzira yo guseringa off
yo kuri liquidatinga ama treasury bonds. Gerageza dukoreshe amaterme ari kuvuga ngo nk'abantu bakenera amafaranga y'amanyamerika kugira ngo amadolari bagomba kuba babitse mu bintu bagomba kubika nimo ayo madolari harimo impapuro meshwa menda nazo ubwaza ariko tuzazisobanura kuko ari giye abaturage cyangwa abadukurikira shaka kumva bati leta yashyize hanze impapuro meshwa mwenda yego abifuza kuzigura imigabane iri kuraye umuntu ntamenye ngo ni ibiki aba yabasha kwemera tuzabisobanura reka tuzabisobanura ariko ntacyo kuvuga ari vuro rugero ruje bikoresha ntacyo yego no kuvuga ngo rero ibyo bintu bituma aba igihugu kiba kibitse package nini y'amafaranga mpuzamahanga bitewe n'igihugu hisemo. Ubushinwa rero nk'igihugu cyakundaga guhahira muri Amerika na Amerika nayo igahahira mu Bushinwa byaheshaga uburenganzira bwo kubika amadolari menshi n'izo mpapuro nyinshi cyane. So kuvuga ko n'abanyamerika batari babitse ibyo bintu byo mu Bushinwa ariko amayuwani ariko yo abari make ya kuko abashinwa bemera amadolari none ariko aba hakaba hari urugero runaka abantu zabo batemera abanyamerika batemera kubera ko amashinwa ntabwo ari full convertible yarafite restriction muri iriya IMF yabo muri Central Bank muri World Bank nicyo cyatumaga abanyamerika bo batabika ama yuan menshi cyane ari amafaranga yo mu Bushinwa no kuvuga ngo rero twari turimo turavuga impamvu Ubushinwa bwifata ntiburi acting gutyo ndashaka kugira ko Ubushinwa butifata mu ntambara y'ubukungu bo barasana official bararwana kuko uyu munsi abashinwa bana katinzof hari komande bari baratanze muri Amerika kumwero w'ibirayi kumwero w'ingano n'imiceri yo muri Amerika Amerika iri mu bihugu bicuruza umuceri mwinshi cyane wenda nubwo twe twiriri wa Pakistan mu bihugu rero bigurayo umuceri mwinshi harimo abashinwa baranagukunda uyu munsi barakatinzof avuga ati iyi komande ntabwo tukikenera ntidukikeneye umuceri uva muri Amerika ntabwo tuzayigura ubareye katinze kubera n'abashinwa n'abanyamerika nabo bahamye Ubushinwa inganda zabo zoherezaga ibintu muri Amerika abanyamerika bazishyiriyeho imisoro myinshi kandi abantu benshi bazi ko ahubwo inganda nyinshi ziri mu Bushinwa ari z'abanyamerika bagiye gushyirayo kuba biri mu Bushinwa ntabwo bihesha uburenganzira ko bitakorewe hariya sizi ni muri kubyumva ni export z'Ubushinwa nubwo ari inganda z'abanyamerika aha icyo kintu abantu bakwiye kuba bakeneye no kuvuga ngo abanyamerika mbere na mbere mu bintu bya mbere bashobora guhanisha Ubushinwa kugira ngo abantu bacyumve ari nayo mpamvu Ubushinwa bunitwararika cyane kuba bahangana ari babiri nta kibazo kuko ni ibihugu bisa naho bijya kunganya ubukungu no kuvuga ngo byose bigomba kwahombera ntabwo ari Amerika rero itahomba nayo igomba guhomba ariko ikibazo gihari ni ukuzana abambari babo abambari bararutanwa niyo mpamvu Ubushinwa bwo buritwararika donc Amerika ifite ibihugu by'Iburayi biri mu mugongo mu mutaka wayo kandi ibyo bihugu ni isoko rikomeye cyane ry'Ubushinwa ni ukuvuga ngo rero Ubushinwa buhangana na Amerika ariko bukirinda buti mudahita muzana vuba vuba n'abanyaburayi bakazamo kuko Abashinwa ni aba big supplier muri Europe ubu rero tuvugana Abashinwa n'Abanyamerika bararwana mu bukungu byo ni intambara zimaze n'igihe kinini kuva ku bwa Donald Trump abantu babikurikiranye bagiye babibona ni ukuvuga ngo rero Ubushinwa impamvu position yabwo busa naho burimo hagati no hagati icya mbere uretse kuba barahombye isoko ryo muri Amerika ntabwo bakijyanayo ibintu byinshi birinda ko Amerika yakoresha propaganda iramutse Ubushinwa bwiposition y'igisirikare n'ibindi bihugu nabyo byahita biriyakitinga completely bigatuma bitangira kuburikota produisa abashinwa ahandi kandi Ubushinwa diplomasi yabwo nibwo igitangira buriye ibihugu byose igenda yoroshya icya mbere bwanga ko Amerika yahita yihutisha n'ubundi propaganda irahari ariko kubera ko Ubushinwa kuri position mpuzamahanga nta ibihugu bisa naho bitacyumva amabwire cyane kugira ngo wenda abantu babyumve ni ukuvuga ngo Amerika n'ubundi isanzwe nk'ubu yabwiye abanyaburayi gusankishona inganda z'Abashinwa ariko ikibazo cya mbere cyagombaga kubaho guhana inganda z'Abashinwa abanyaburayi ntabwo bagifite inganda bakoresha inganda Abashinwa nibo basupplying by'umwihariko nko mu Budage Ubudage bari gukoresha mu bintu bitanga ingufu barimo gukoresha amapano soleye ariko bubakiwe n'Abashinwa
tekereza kubwira warangije guhana ubudage bwo gukura ingufu mu Burusiya none urimo kuvuga ngo nibana sanctione entreprises zo mu Bushinwa kandi aribo bari kubana n'izindi ingufu barimo kwegeranya muri iki gihe byaba ari ikibazo gikomeye cyane aho ngaho rero kuri politike muzamahanga ubushinwa nabwo bwirinda guheza inguni cyane kugira ngo babambari ba Amerika batumve impamvu yo gusanctiona ubushinwa icyo ngicyo nibirebire cyane ariko abantu bazagenda babyumva ko bazajya babikurikira nicyo iyo ni indi mpamvu ituma ubushinwa buhagararamo hagati ikindi cya kabiri ubushinwa buramutse buza amasoko bwabo buhuye n'ikibazo abashinwa uretse ko baproductinga nyine bafite ibintu baexportinga bajyana hanze ariko banakurayo ibintu byinshi cyane abantu babimenye ntabwo igihugu cy'Ubushinwa kishobora guhaza abaturage bacyo kiramutse kidakeneye import donc kirakora tukabona kiri kohereza muri Afrika aho mu Burayi no muri Amerika n'ahandi ariko cy'ubwacyo nacyo kiri importinga ntabwo cyahaza abaturage mu imbere hatabayeho izo importation z'ibicuruzo no kuvuga ngo rero iyo uhejeje inguni ku rwego mpuzamahanga ntabwo ugirana ntabwo wagirana ikibazo na Amerika gusa hari n'ibindi bihugu biraho by'inshuti za Amerika inshuti z'Ubushinwa byagaze by'inshuti za Amerika bidakeneye yuko Ubushinwa bushobora guhita buheza inguni ku rwego mpuzamahanga kuko uba wideclare official Ubushinwa bwa importing butumiza ibiki byinshi hanze ikintu cya mbere Ubushinwa butumiza hanze ari nayo mpamvu byateye imbere ni energy ibitanga ingufu bika kuvuga ngo babikura mu Burusiya kuri ubu ngubu basigaye babikura rero ku giciro gito kubera amasoko y'abonyabura ya Burusiya yazi ibyo bintu bihesha imbaraga Uburusiya nako Ubushinwa mu guproduisa ibintu byinshi mu kugira umusaruro mwinshi cyane kubera ingufu bazibona kuri makeye ibyo bintu rero bituma Ubushinwa nimba umaze guproduisa ibintu byinshi ukenera isoko ryo kugurisha ibyo bintu ingufu ubwo ni nk'umuriro bakoresha mu nganda ku giciro gito umuriro bakoresha mu nganda uwo bacana uwo bakoramo ibyuma uwo bakoramo imodoka ziriya production zose z'Abashinwa niko zigomba kugenda yego zikenera ingufu mu bintu rero Ubushinwa buzana harimo ingufu ari nayo mpamvu ubu ngubu barimo bagura ingufu nyinshi cyane muri Saudi Arabia mu Burusiya ibyo bintu rero bizamura production y'Abashinwa Abashinwa bagahita bakenera isoko ryo kugurishamo ibyo bintu ahantu rero Amerika igomba guhita ifungira Abashinwa iramutse propaganda yabo yemeye niyo mpamvu Abashinwa bahagaramo hagati kugira ngo itemere iramutse ivuze uti Abashinwa baracyafite ikibazo cyo kuzashaka ibintu bagurishaga muri Amerika ngo bazabigurisha he muri iki gihe kindi yego ari nacyo cyateye deflation muri mu Bushinwa nubwo abantu batabivuga ariko nk'abantu barangura yo bagomba kuba babiza ibyo bintu niyo mpamvu usanga nk'umuntu avuga ngo ngize amahirwe nkajya kurangura mu Bushinwa ngo nakira abacuruza mu mujyi cyangwa se n'ahandi hantu barabizi impamvu wakira ni iyi nuko stoke z'Abashinwa ni nyinshi cyane uko uguze byinshi baguha ibyo bintu ku bwinshi kuko bashaka ko bivaho bagaproducing ibindi energy zo ziracyaza yego iyo ugiye kugura rero ahantu hari deflation uruvuga ngo hari ibintu byinshi cyane bituma bakora ibindi stoke ziba zambaye ubusa kuba barangura mu Bushinwa nyine babirangura make kuko Abashinwa bashaka ibyo bintu bishira bagakora ibindi energy zo ziracyaza ibintu bituma economy yabo izamuka kuko abakozi bajya ku kazi imisoro igakomeza igatangwa mu gihe biramutse bigumyaho no kuvuga ngo Abashinwa babuze isoko tuvuge bashwanye na Afrika bashwanye na Aziya bashwanye ibyo bintu babimaze iki abakozi bose bahita babirukana bagasubira mu rugo nabo ubwabo ntibabikonsoma byose nabo ubwabo ntibabikonsoma byapfa niyo mpamvu babigubera igiciro gito bakanubaka urwego mpuzamahanga rwabo mibanire bakabitangamo inkunga bakatwubakira imihanda bakadukopa ngo tuzabyishyure wenda mu myaka igihumbi ariko bibavire muri stock ari ni mpamvu bubaka infrastructure bakaza kukubakira imihanda ni imihanda y'ikizi yo kugeza produits zabo aho ngaho ntago ari twebwe tubyungukiramo mbere na mbere babona isoko niyo mpamvu kuri ubu ngubu rero Ubushinwa ntabwo bushobora guheza inguni ku rwego mpuzamahanga kugira ngo butikururira abanzi bagatangira guhagarika produits z'Abashinwa muri ibyo bihugu icyo kintu abantu bagomba kukimenya Ubushinwa bugomba guhagararamo hagati donc ni izo mpamvu yego izindi mpamvu zikurikiyeho buri intambara itwara ikiguzi gikomeye cyane reba Abashinwa ukuntu bangana batangiye kugira ikibazo n'igabanuka ry'abaturage buriya bafite icyo kibazo noneho ufasha utangiye kudeployinga kandi Abashinwa ntabwo bameze nka Amerika nta green card batanga nta bintu bituma abanyamahanga baza mu Bushinwa ni ukuvuga ngo imbaraga zabo ni Abashinwa ubwabo nimba bagiye mu ntambara rero bakaba batamenyereye gukoresha ibintu by'abacancuro urumva barajyanayo Abashinwa barapfirayo
kandi ni wagiye mu ntambara nk'igihugu twe tumaze kumenyera kitumaze kutumenyereza production nini barahagarika iyo production ya masoko yabo atangira buri biyajyaho dutangire tuyoboke abandi bazaba ari guproduce ibyo bintu rero bituma ubushinwa butafunga inguni ku rwego rw'igisirikare icyo kintu kandi na Amerika ihora ya aggressive ubushinwa kugira ngo bufunge inguni ku bya gisirikare hari na impamvu ubona ivuga ati turatera Taiwan biragenda gutya na gutya kuko irabizi ko nibibaho icyambere bazahita bagarika production bayo batakiyoboye ku rwego rw'isi bazajya mu ntambara nabo ikindi nabo bakeneye ntabwo babahoze mu potentialite n'uburusiya uburusiya nubwo butakwe importe ikintu na kimwe hanze biba bihari ariko nibajya mu ntambara hari ibigo bizatanya kuvuga ngo ntabwo turi buhahirane nanga abashinwa muri mu ntambara bitume na ya importation abashinwa binjiza ibiryo byinshi mu bushinwa ibintu byinshi cyane ubwo rero ubushinwa position yabo kuri uwo mpuzamahanga ugomba guhagararamo hagati nubwo aho hagati ntabwo ari kuvuga ngo ni hagati nko hagati ni hagati uha diplomatically ntiteranye ariko still bigahindukira bigakorana na bya bihugu byose byo byabanze b'Amerika ariko muri discours politique bakavuga ngo hoya turahamagara amahoro turagira gute abantu bakemura ibibazo mu biganiro nk'ubu bahagaze muri ya Israel na Palestine bati nyaboneka turashaka amahoro turashaka amahoro se ubugamiye hehe n'ukuvuga ngo niho kwanga kuvuga ngo twebwe twirinze inyuma ya Palestine kubera ko wenda turacyakeneye amasoko yahandi n'ahandi yego none ngira ngo uwabajije ikibazo ashobora kuba hari icyo yumvisemo kandi batumvise azongera tubaze ibyo byose Simon witeguye kumusubiza ikiganiro muri kuduha ni cyiza Primo Bravo ahubwo ngewe mbona Amerika yihishe inyuma y'ubukristo na Roma irimo then bagahangana n'abayisilamu ku isi nagira icyo abivugaho urugero nk'intambara iri kubera mu burasirazuba bwo hagati ubwo ari kuvuga Palestine na Israel ikindi gikomeye mutari kuvuga giha imbaraga Amerika ibyo bihugu bindi muvuga bikomeye bidakora nuko Amerika itanga ubuhungiro ku bihugu hafi ya byose green card n'ibindi bituma abantu ku isi bakunda Amerika iyo rero mbona ari intwari ikomeye BRICS itazabasha kugeraho nagira icyo abivugaho ngo impamvu igikomeye ngo tutari kuvuga giha imbaraga Amerika ibyo bihugu bindi bikomeye bidakora nuko Amerika itanga ubuhungiro avuga ibya green card ati rero mbona ari intwari ikomeye BRICS itazabasha kugeraho ibyo bintu byose biterwa nyine n'uko umuntu aba yarigishijwe Amerika gutanga ibyo ayo opportunity yo kujya muri Amerika ntago ari urukundo harimo gukorompa abantu mu mitwe gukomeza kubahindura abanyamerika harimo gukomeza kubereka nyine ko ari abantu beza ariko se abantu bajyayo bagiye kwicara cyangwa bajya gutanga umusaruro ku banyamerika kuko abanyamerika ni bake bajya kubazana n'uburyo bwo kwemporta abacakara ariko muri uniform cyashya ibyo iyo ni strategy ya Amerika ikoresha ariko n'ibindi bihugu bigira izindi strategy zitari izo ntabwo bagendera mu mwambaro umwe urugero nk'abarusiya bagiye batoza abantu benshi cyane bize mu Burusiya iby'igisirikare iby'ubuhinzi ariko kuko ku Burusiya utagira propaganda nk'iyo ngiyo y'abanyamerika kubera ama media yabo ntabwo tubasha kumenya potentialite ntabwo tubasha kumenya nk'uko tumenya ibyo muri Amerika icyo ngicyo cyo ni kimwe ikindi mu myaka ishize abanyamerika ubukungu bwabo bwari hejuru cyane kurusha ibindi bihugu ugereranije byari hasi so ibyo kuko Amerika ntabwo yari yaragiye mu ntambara yaba izira z'abanyaburayi cyangwa se n'izindi Amerika ifite ukuntu ikoresha iguma ubutaka bwayo buri safe batarasaniraho ibyo bintu rero bituma bahora bakora n'igihe abandi bari ku Rwanda rero abantu bahungira abantu batari intambara kuruta uko baguma ahantu hari intambara ikindi kandi iyo ahantu hari intambara baza kureba incabwenge uzarebe kuva ku Badage Abadage bakoze ibyaha bahungiye muri Amerika kubera ko bari bazi ubwenge bwabo kandi abanyamerika bashaka ubwenge bahuhungiro ni ukuvuga ngo ibyo bintu abantu batabizi bazabisoma bazabibona abanyabyaha bakoze ibyaha muri jenoside y'abayahudi ntago babishe uyo baguze ubwenge barakujyanaga muri Amerika Amerika igendera ku nyungu z'ubukungu ntago igendera ku byaha wakoze ibyo bintu abantu babimenye ikindi wo ntago haba hari intambara ni ukuvuga ngo rero ishobora no guteza intambara ahantu kugira ngo yijyanire incabwenge n'ibindi bintu ikeneye aho hantu niko icuruza niko isoko ryayo ryubatse yego ntago ari ukuvuga ngo gukubitanga green card kuba izana kino kintu cyo bita human right watch ibintu nk'ibyo byose igenda ihimba ni iyo ni strategy zayo kugira ngo ikomeze irwiding ubukungu hanyuma natwe rero nk'abigishwa babo ubwo tukamenya ngo niho heza kurusha ahandi yego
hari abantu bagiye babaza nshimiye Imana Imabra ati turabashimira kuri buri kimwe cyose no kudacogora kutugeza amakuru y'ingenzi agendanye naho isigeze. Ikindi Samuel yazadusobanurira ese mu gihe iyi ntambara ya Israel na Palestine yakomeza yagira ingaruka zingana gute ku rwego mpuzamahanga ugereranyije n'ingaruka isi irimo guhura nazo kubwa intambara y'u Rusiya na Ukraine. Murakoze ndabashimiye kandi nkundi ibiganiro mutugezaho ni muhorana amahoro nawe horana amahoro. Intambara ya Palestine na Israel ntabwo ari intambara n'umundi ntabwo ijejo ihori hari buri gihe. Ingaruka zayo ntabwo twebwe tuzobora kuzikonsuminga nk'abantu bari muri Prussia impunzi nyinshi cyane yego izo baye nyinshi natwe ziraza. Abantu nkuko zagiye ziba ntitugira ingaruka guhera muri 1948 bararwanye ni ibintu bizwi bamaze kurwana intambara zigera muri 20 intambara nyinshi cyane ntabwo twebwe nka Afrika bitugiraho ingaruka cyane keretse repe y'Maghreb akenshi nazo zijyamo ibihugu byo mu majyaruguru ya Afrika byo mu majyaruguru by'umwihariko by'abayisilamu yego byo akenshi byisanga muri izo ntambara nuvuga ngo bari abaturage baho bakiri impunzi nyinshi baboherereza yabajya kurwanirira bitewe nuko n'amahame yabo menshi abaramwe twebwe bisa naho tutabyumva ariko se kuvuga ko bitari byadukozeho urumva ariko ntago dukonsuming hanyuma ni ntambara n'ubundi y'ubucuruzi bayungukiramo abacuruza intwaro abacuruza mu propaganda yabo ya Amerika na Israel US buri gihe urwanirira state ya Israel ni umwana wayo w'imfura ni nk'ikindi gihugu ifite hariya n'ubutaka bwayo bwite niyo mpamvu burwaniraho nk'ahari ubw'abanyamerika nyirizina icyo ngicyo nacyo ni kimwe uvuga ngo intambara yawo ingaruka ushobora kugira kubera yuko za Israel bazikora ku nyanja ushobora gutumiza ibintu bigatinda cyangwa se ibintu nk'ibyo ngibyo bigenda ariko bidashobora kutwafekta nk'uko abarusiya nk'igihugu kiri productive cyabaga mu bihugu umunani bikize Ukraine nk'igihugu gihinga Ukraine ubundi buriya nabyo ni nk'Urusiya urumva izagomba kwita bitugeraho direct kandi si twe gusa n'abanyaburayi barabyumvishe n'abanyamerika ubwabo barabizi ntago byahwanya ingaruka yego gusa ininga ntambara y'amahame na mu propaganda no gucuruza bari abacuruza intwaro n'ibiribwa abantu bumva ingaruka zabyo rero cyane n'abantu bo muri Prussia n'abandi bantu bashaka abanyaburayi ho gakeye ariko baracuruza nabo babacuruzamo military equipment ko nasomye kuri CNN ni Obed Kwizera bavuga ko Qatar na Amerika bemeranyije ko amafaranga ya Iran angana na $6 billion ari mu bigo by'imari bya Qatar. Qatar iyafatira kugeza igihe Iran izafungura abanyamerika yafunze kandi mukaba musoje muvuga ko Qatar yavuze ko iri ku ruhande rwa Iran ubwo ibyo murabihuza mute? Ibyo nta kundi kuntu twabihuza kubera yuko Iran abantu bagomba kubimenya ko yari irimo yiyunga na Amerika hari ibintu bagenda bumvikana harimo n'ibyo byo kuzarekura abafungiye baranabarekuye n'amafaranga ya Iran agiye ari mu mabanki atandukanye muri Swift system bakagenda bayarekura n'ibintu n'ubundi bari barimo biyunga Qatar rero kuba nayo yafata uruhande ni ibintu bisanzwe abarabu baza abanyamerika kuba Qatar ikorana na Amerika ntabwo yabuye ko Amerika ari umucuruzi atari inshuti nziza yo gukorana nayo iyo bibaye ngombwa nyine nabo baravuga bati twebwe turi hano kandi Amerika nayo ni ibintu bigomba kugendamo gakeya kuko nayo yabihomberamo igihe icyo ari cyo cyose ntabwo bivuze ngo bareta bashwana completely ni akabazo politike kagomba gukemuka uko byagenda kose. Ibyizo miliyari esheshatu numvise bivugwaho cyane ngo na Donald Trump yabikomoje bazazibaho kuko imfungwa zo zaranarekuwe biliyoni esheshatu z'amafaranga Qatar nk'umuhuza nta nubwo ari mu bigo by'amabanki ya Qatar gusa Qatar nuko ihari nk'umuhuza kugira ngo izarebe ayo mafaranga icyo azakoreshwa nyine nk'abanyamerika niko bamera bazayaha Iran bayibwire ngo yajyane ibikorwa by'iterambere ntuyajyane muri nuclear power ni ibintu nk'ibyo ngibyo rero Qatar izayiyaha n'ubundi kuko n'imfunga barazirekuye. Hari umuntu watubwiye ngo ikiganiro cyanyu ni cyiza ariko hari aho ntemeranya nawe yanditse Rutarindwa ni Rutabingwa Samuel ati ubukungu bwa China ntabwo buruta ubwa Amerika
ati nago afakta ubishatse ariko ntabwo yazishyizeho hahita haza mugenzi witwa Nizeyimana Gaspar aramubwira ati nange sinemeranya nawe ubyanditse kuko ubukungu bwa Amerika wanarebera mu byigurisha hanze ubona ari ibiki irusha Ubushinwa ubundi iki kibazo kuki Ubushinwa na Amerika ninde wa mugana ufite ubukungu buruta ubwundi hanyuma kubera iki byo ngiye abantu babidebaho ibyo ni nka Messi na Cristiano ariko mu buryo bigaragara nk'ukuntu tuzi abanyamerika n'aba propagandiste kuba Ubushinwa ndibaza bafite 18 abandi bakabagera 16 urumva kandi iyo ni list ikorwa n'abanyamerika ntabwo rero wapfa kwizera ibintu by'abanyamerika kuko twabanye ibintu byinshi batubeshye bivuge ko barusha Abashinwa hanyuma wanareba supply chain yabo ugasanga iy'Abashinwa igera ahantu hafi ya hose ku isi nubwo abanyamerika bacuruza iburayi ntabwo barusha isoko Abashinwa nubwo bacuruza mu Buhinde ntabwo barusha yo isoko Abashinwa nubwo bacuruza muri Afrika ntabwo barusha nyine ukurikije urebesheje amaso utagiye mu bintu by'imibare ahubwo abanyamerika ikintu bacuruza cyane ni financial system dokuvuga ngo tubona ko imicuruzi y'abanyamerika yiyongereye kubera ko turimo turakoresha amadolari nukuvuga ngo ubucuruzi bwose kugira ngo ube any transaction ibe completely bigomba kubanza guca muri Amerika aho rero nukuvuga kuri transaction yose abashinwa bakoze abanyamerika babana hari nk'abakomisiyoneri ibyo bintu rero ni ibintu bizamura ubukungu bw'abanyamerika kabure nubwo yaba nta production baba bafite ibyo rero nubwo tutabona abanyamerika bazanye wenda telefone nanga cyangwa utuyiko n'ibindi bintu biba mu Bushinwa cyangwa amatise ariko kugira ngo bira bintu byose bigurwe mu myaka nk'itanu ishize habaga arimo umukomisiyoneri Amerika ugomba bagomba kubanza kuvunjisha mu idolari rye hanyuma mukagwa aho nawe kuri buri bukungu agenda azaho yego mu by'ukuri rero impamvu nakubwira ko bamwe bemera ko nawe kuba ubyemera gutya tarezo afite impamvu yabyemera gutyo nk'igihugu cy'Amerika super power igihugu cy'ubwami afite impamvu kuba tutabyemeranyaho si ikintu twahanganira ngo tuburane kuko afite factor azifite rwose ni igihugu gikomeye cyane supplying technologically imbuga nkoranyambaga ibinyamakuru byose binyuriza abanyamerika ariko bashobora no kubikoresha babeshya ariko abanyamerika na service bacuruza inyinshi na ni teretsya niza abanyamerika nyine icyo kintu cyo uko abizi nibyo ariko n'Ubushinwa nibo bayibagira ubwa kabiri kandi ari urutonde rwakozwe na Forbes cyangwa se nandi wabo warukuye ni byiza gukemanga ko bashobora kuba babeshya agize ayo matsiko nabwo byaba ari byo ashatse kuvuga atari ku wundi reka nanjye mbyigishe mu gihe cyane yego aho bede nanone yaragarutse ati kandi nijabo na Sam Rutabingwa turashimye icyo kiganiro kiba giteguranye ubuhanga n'isuku hanyuma mfite ibibazo bibiri icyambere twa twakivuzeho mu bikomojo ko iyo ntambara y'Israel na Palestine aramwe mu mayeri ya Amerika irimo gukoresha nyuma yo kubona ko bimwe mu bihugu bya Europe bisa naho bigenda biguru ntege mu nkunga byateraga Ukraine bigatuma Amerika ibona ko igiye gutsindwa igahimba ikindi kintu abantu barangariraho kugira ngo nihabaho gutsindwa hariya abantu batazabyibazaho none se ko n'u Burusiya bwajemo no muri iyi ntambara ya Palestina na Israel ubwo si ikibuga cy'intambara gusa gihindutse abarwanyi bakaba ari babandi ubwo se byo byarangira bite kandi Amerika itakwemera gutsindwa habiri Amerika yatsindwa na hatanu burya Amerika ni igihugu ki giving up iyo byanze kibwira ingabo zacu ziti twe twaje hano 2000 none n'ubundi ntakabuza turigendeye leta bakayisigira abatalibani ntabwo abanyamerika iyo babona abantu batakiri inyungu kuvuga ngo batsindwa baratsindwa rwose bakanigendera ibyo bintu barabyemera nta kibazo kiba gihari ntabwo bagorana kuri iyo ngingo ahubwo bicyo bashaka no kugira ngo ibintu bigende bisibika mu mitwe y'abantu bagahita batangira amapropaganda ateye ubwoba nk'ubwo ba nk'iyo Ukraine yo irimo irarangira buriya nakuri izarangira yo basigaje gusa kubwira Zelensky bati dore dufite indi ntambara muri Prussia rwose reba ukuntu wakumvikana n'u Burusiya bigende gutyo hanyuma ziriya teritwari bazirekera u Burusiya basinye ibintu mu mpapuro ntabwo tuzabimenya dushobora kutabimenya cyangwa se tukabimenya gakeya nk'abantu bacukumbura avuga bati icyo kirakemutse mu mpamvu bazabaha rero ntiriya ya Palestine kandi ihuri ihari buri gihe uri kumva ubwo icyo gihe Amerika izaba ifite impamvu muri iyi minsi ifite n'impamvu inzovu ifite impamvu nyinshi cyane impamvu ya mbere niyo ya Palestine impamvu ya kabiri ni amatora agiye kuba
urumva nubwo gukwitigira nambara y'Ukraine bizayorohera cyane ivuga ati ntabwo dukurikirana ibintu byo n'izindi affaires muzamahanga zigenda ziza Azerbaijan Armenia hose zagivuga ati nka patro w'isi izaje iva hamwe ijya handi ariko yo ibibizi ko irimo gutsindwa isigi kubwite dufite ibindi turi kwitaho Zelensky babimubwiye deja babimubwiye bati ubungubu ikiriho nimba brick na vanga ubistand turi kumwe na Israel ntabwo bakivuga ikire nta hantu hamwe kivugwa nubwo ngo ni kuri abagenda abanya ikirenye nabo nk'abantu bazi ubwenge baratangira kubimenya bagenda bavuga ati nta kundi buri ibiganiro bigiye gushoboka sasa kera kabaye bimure bajye muri Prussia hanyuma bose cyandabo ntago muri iriya nambara bazayizamo cyane bafite ukuntu nabo bazaza kuko Israel nayo ntago yigeze yigaragambya cyane muri bino bya Ukraine yagiyemo diplomatically katanga imiti bivura ibyo rero abarusiya barabizi neza buriya abarusiya n'abanyayisraheli bafitanye umubano wabo wihariye badapfa kubera none na Iran bifite ukuntu uburusiya bukinizo karita zayo neza harya ahubwo mu minsi yashize numva ko benshi mu batuye muri Israel ari abarusiya barahabaye cyane mu gihe bari baratatanye ya miryango y'abanyayisraheli ya biroroshye guhungira mu Burusiya barahabaye ari nayo mpamvu ngira ngo kuri kote ya Ukraine n'Uburusiya Israel tutayibonye nayo cyane we ntabwo twayibonye yatanze ibiryo n'imiti nta kintu cy'intwaro Zelensky mu bintu aravuga kuki mutadufasha abanya Israel kuki mutaduha izo iron bomb izo protective ya aba Israel gaceceka ntabwo yari ifite ikintu cyo kuvuga kubera yuko yabane nko kurwana n'abarusiya kandi abarusiya bafite uruhare runini cyane mu ishingo rya leta ya Israel abantu batazi kuko nyine ntabwo yo yabisakuje Sam bafite uruhare sa nk'urukomozaho gato nko mu munota umwe niba shuru no kuvuga ngo kuva leta ya Israel yashingwa ntabwo iyo abarusiya baza guheza inguni kijya gihe bari bafite imbaraga muri 48 bari muri batsinze intambara bo iyo baza kuvuga ati ntabwo dushaka ko leta ijyaho bari bafite veto bari bafite veto icyo gihe n'abashumba bari batarayigira uri kumva byarakundaga kuba rero baremeye koroshya muntu kuvuga ngo barabibonaga ko ari bikwiriye ntabwo rero urwo ruhare ubusiya bwagize ntabwo abanyayisraheli bashobora kubwirengagiza okay ikindi n'ukuntu Israheli yitwaye muri intambara ya Ukraine nayo ntabwo abarusiya bashobora kuvuga ngo tujyanye y'imbunda gutya direct nabo bazabikora nyine kuko icyo umuntu abibye ari cyasarura mwaramutse bwana Karini Jabo ni Jean-Claude Dusengiyumva umutumirwa azamutubariza impamvu Burusiya butari mu bihugu bitanu bikize kandi bufite ibyangombwa byose kugira ngo bube bukize hari abantu batatu bahise baza baramusubiza witwa Innocence Nzumuhire yamubwiye ati igisubizo kiroroshye nuko kitari mu bihugu bigenda cyangwa se bishyira ibindi ku murongo ku isi wa kabiri witwa Ihembe Voice aramusubiza ati ninde wakubwiye se ko Burusiya butarimo undi witwa Fanuel Niringimana ati maze nawe urabizi ko Burusiya burimo nkanzwe bariya bakeba babo kuba Burusiya bukize si ngombwa ko babushyira ku rutonde kutagushyiraho nibikubuza kubakirana kugushyiraho kandi nibikubuza kubukene sinzi rero nagiraho barabirangije ntabwo burimo ariko se kuvuga ko butarimo nuko bashira kuri liste batayitondetseho nta kindi ese bari abantu ntibaterwa isoni no kuba igihugu gikize nk'uko kitariho cyangwa urumva babatekereze ku isi yose irangaye ku buryo itabona ibyo bazi ko bazi akazi badukozemo mu mutwe ni ukuvuga ngo nimba bavuze ngo uyu munsi ubushinwa tubukuye muri G8 ngo tubye G7 none burakenye ko yari club y'ibihugu bikize none burakenye ukibazaho ibyo bintu babukuyemeje ubundi muri 2014 n'ubundi mukubuzanamo nabwo nuko byari bimeze n'ubwo kuba bagushyira ku rutonde byo nta hantu bihurira no kuba ukize cyangwa unakeneye ni n'amarangamutima yabo n'uburyo bashaka gutwara politike zabo mpuzamahanga Sam keretse niba hari ndatekereza ko ntawe tudasubije reka twigarukire ku ntama yacu cyangwa ku cyatugenzaga none gusa gufata umwanya tugasubiza abadukurikiye ni kimwe mu bintu by'ingenzi bizajya bidufasha ku interactinga nabo muri iki kiganiro hanyuma hari umuntu ariko witwa Mico Myize Mire wanditse ngo ntabwo Ubwongereza bwitandukanyije na Union Européenne kubera intambara y'Uburusiya na Ukraine ahubwo bitandukanyije na Union Européenne mu kwa gatandatu kwa 2016 agomba kuba wenda sinzi
ko iriya free exit agomba kuba tazaho igihe intambara y'ubusane Kenya yatangiye ni intambara yatangiye hagana muri 2007 ubwo Putin yabivugaga ko batakomeza gukora gutyo ntabwo yatangiye ejo bundi tuyibona ntabwo yatangiye bafata Crimea 2014 ni intambara yatangiye diplomatikoma muri 2007 abantu bagiye bakurikira discours za Vladimir Putin iza uriya wamusimbuye ni ukuriye akanama Medvedev yatangiye kera nushaka kumenya yatangiriye even na Angela Merkel yarabivuze muri discours ye ejo bundi avuga ati iyi ntambara twagomba kuyirinda kuko yari hari nubundi yarumaze ntabwo yatangiye ejo bundi icyo ngicyo cyo ni kimwe ikindi kuvamo ni recommandation buri nubwo yavuyemo ntabwo yavuyemo completely baba bakiraho bareberera wenda kuri gahunda zigendanye no gukoloniza nk'uburayi bwose bukavamo ko batano si turimo iyi ni gahunda yanyu gutyo ni imibare ibipanzwe neza ubwo rero uyu muvandimwe byasaba kureba muri iyo myaka iyo ntambara ihari mu mpapuro hanyuma deka tugaruke rero ku kiganiro cyacu cyanone nizere ko abantu tugerageje kunyuramo ibisubizo bimwe bishoboka hanyuma hari nabajye batanga inyunganizi agiye tandukanye Ravuze ngo Libya Kadhafi mwara iduhishe ni commentaire byasaba ko umuntu wamugana azagarukaho hari abajye batanga compliment bavuga bati bravo bumenyi bw'uyu mutumirwa ni sawa cyane akomereza abantu umuhanga namwishimiye cyane muzamutubarize kuri politike y'akarere Afrique de l'Est n'iby'intambara zo mu burasirazuba bwa Congo murakoze icyo kiganiro gitegereje bwana Kanijabo ariko reka kubera ko cyane cyane twe tubanza gufata ubukungu tukabuhuza na politike twe gufata politike ngo tuyuze n'ubukungu kubera ko tunatangira watubwiye uti ubukungu nibwo bugiye na politike ntabwo ari politike igiye n'ubukungu reka turebe Sam waduhishusho ntoya y'ubukungu bwa Afrika y'Iburasirazuba mbere y'umwaduko w'abakoloni ukatwereka impamvu ushimangira ko bwari ubukungu bwihagije kurenza uko tububona ubu impamvu zo zirumvikana cyane no kuvuga ngo ubukungu bwa Afrika y'Iburasirazuba mbere y'uko abakoloni baza kuko abakoloni yumuna gukoronije nyine akwambura hafi ibintu byose akwambura uburenganzira bw'ikintu cyose mu bintu rero bijye n'ubukungu harimo kubanza kwihaza no kuvuga ngo iyo umuntu yihagije akabona n'uko yasagurira amasoko ubukungu icyo gihe wabutangiye mbere rero y'umwaduko w'abazungu cyangwa se mbere ya koloni kwebwe muri East Africa cyangwa se twebwe mu Rwanda reka turebe ese education system cyangwa se ubukungu bwacu bukomeza bugomba kuba bufite imizi twari dufite uburyo bwo kwiga icyo twakwita ubumenyi ngiro cyangwa se ibyo gisirikare cyangwa se ibyo guhinga cyangwa ibyo kubaza cyangwa ibyo kumasha ubwo ni ibyo gisirikare ni hafi ya East Africa yose cyangwa se na Afrika yose muri rusange twari dufite uburyo bwacu usanzweho ibihugu byacu bya Afrika cyane cyane n'igihugu cyacu cy'u Rwanda kirimo twari twihagije mu bukungu kuko nta nubwo twakeneraga importation nta bintu twagombaga kwinjiza mu gihugu kugira ngo tubeho icyo kintu ni ikikwereka ko twari dufite economic surplus ni ukuvuga ngo ekonomi yacu y'u Rwanda ubukungu bwacu bwari bwihagije twarahingaga tukeza twamara kweza wenda kuko n'uburyo bwo gutradinga bwo gucuruza bwari hasi twarahunikaga kugira ngo nihatera n'inzara tube twabona ibyo tuzajya mu myaka izakurikiyeho mu gihe haba habaye inzara ibyo bintu bihugu bya Afrika byose byarabikoraga hanyuma ubwo nyine ni abantu barabyibuka nko mu Rwanda habagaho ibigega byo guhunikamo imyaka hirya no hino yego noneho uyu munsi rero abakoloni ntago bifuzaga ko dukomeza muri iyo system aho ni mu buryo bw'ubuhinzi uyu munsi wo guhunika imyaka turahunika impapuro turahunika amafaranga tuzajya kugura wenda aho bazaba bagize cyangwa se baba bateye amafaranga ntiyango tuyakoresha cyangwa se nubwo wayazana yose ntitwaguhama ibyo ngibyo urumva ubukungu bwacu system ekonomike yacu yatangiye gupfira aho ngaho icyo ni kimwe uho ni mu buhinzi mu bigendanye rero n'ubumenyi ngiro cyangwa se n'ubukorikori
uyu munsi nk'umuntu wacuze icumu n'urugero ubwo nibyo gisigaye no gukora imbunda urumva nk'umuntu wacuze icumu cyo kurwana umwanzi cyangwa umuheto ni ibintu bisaba energy baracuraga umuriro nyine ugafata ibuye ukarihindura icyuma icyuma ukagihindura inkota bijya urumva ko twari tumeze neza muri icyo gihe twashoboraga no kwikorera za kanacini coffee zacu ibyo rero ni ibintu bitangaje kuko iyo tuza gukomeza muri ubwo bushakashatsi hari igihe twabaga tubutuba twarakoze natwe amabomba atomika ariko ibyo bintu byacu byose bihagarara kubera abakoroni baravuga bati ntago muzi kubikora neza kubera ikizi twashoboraga gukora umuriro dukoresheje mivuba tugafata ibuye runaka tukarihinduramo icyuma icyuma tukagihindura icyo ngicyo aho ngo ni kuri military case ibijyanye rero na n'ubumenyi ngiro cyangwa se ubukorikori iyo umuntu yabaga azi kubaza yabyigishaga umwana we agahita amenya kubaza ako kanya yaba azi guhiga akabyigisha umwana ibyo iyo mirimo yose yiza gutezwa imbere uyu munsi yarije natwe tuba dufite ekonomi itari iyo ngiyo ahubwo yatejwe imbere ku rundi rwego ariko ntabwo twabonye umwanya wo kwidevelopa ahubwo abakoloni baraje bahita batwempoza ibintu byabo ibyacu duhita tubireka tuba tubuze inama n'ibyuma turanirwa kumenya ibyacu kuko twagomba kubiteza imbere bikagera ku rundi rwego urugero hari abavuga wenda urugero ngo abantu bagenderaga ku gataro iyo biza kuba ari ngombwa koko ku gataro ntibakubwire ko ari shitani cyangwa se ari ibindi bintu hari igihe twari gukora indege kuko byari byaratangiye ubumenyi bwo kugendera mu kirere bwaje reka kubyita ibindi bintu bibi ahubwo wegere uwo muntu se mukagenderaho gute muca mu misozi gute mwebwe ba ruganzo uko kubihererekanya no kugenda tubidevelopa byashobora kutugeza kuri tekinoloji yacu ariko ibyo bintu abakoroni bahise baza barabyica ni ukuvuga ngo ekonomi yacu cya mbere ntiyakeneraga ibiryo twashoboraga no gusagurira amasoko ibigega byacu byabaga byuzuye inzoga banywa inzoga abantu insina zareraga abantu barabizi ni ukuvuga ngo ubukungu bw'u Rwanda bwari hejuru cyane imirima y'ibijumba yuzuye ni iki kintu umuntu akeneye kiri icyo hanyuma ku bigendanye na sekirite amacumu bakiga kumasha bakigishwa gukunda igihugu no gutera igihugu ukiyenekisaho ubundi butaka ni iki kintu cyari kirenze ibyo ngibyo ibyo bintu rero byagombaga gutezwa imbere uyu munsi bikaba byaravuyemo inganda zikomeye cyane zicura ibyuma zicura amabati zicura ibintu byose kuko umuntu wabashije gukora umuhoro gukora isuka yananirwa gute gukora imbunda cyangwa gukora indege cyari ikibazo cy'igihe no guhererekana ubumenyi hanyuma rero muri economic yabo bazanye bahise batwempoza amashuri tujya kwiga ariko urebye ngo twize ibiki twebwe twije gusaba akazi ku bantu wenda batabizi niyo mpamvu wavaga mu ishuri ukavuga ngo nzajya gusaba akazi ariko siko sogokuruza yigishaga umwana we iyo yabaga azi kubaza yamwigishaga kubaza nubwo ako kanya nta bushomeri bwagombaga kubaho rero ubushomeri igihe umuntu amara mu ruzerero adafite akazi kiriya gihe aba ari kucyangiriza uwabaje amasekuru yaba agize angahe ekonomi ye yaba yazamutse natwe turarangiza kwiga ni impapuro baduhaye tugahita tuzenguruka amakompanyi y'uburyo bwinshi twabura akazi bagahita baduha amaburuse natwe tugahita tujya kwiga uko tujya kwiga rero iyo ngiyo baducuzemo abaretwa icyo kintu abantu bakimenye n'uyu munsi tuvugana n'ubu ngubu dutangiye gusa n'abigobotora iyo ngoyi yabo ntabwo tuyigobotora mu buryo bwa nyabyo urugero rwa mbere par exemple leta yacu ishimwe cyane kuko yadutekerejeho izana ibyo bita ubumenyingiro ni nko kugarura burya ibintu bya kera yego nubwo wenda batabyapurika mu buryo bwa nyabwo uyu munsi wenda usanga umuntu abaye umukanishi ngo ni ubumenyingiro ubundi ibyo ntabwo ari byo gukanika yakabaye kuba yiga ahubwo gukora icyo cyuma gikora imodoka n'ubundi ntabwo buraba ubumenyingiro nyirizina abantu babyumve neza si uko gukanika nyine bidafite amafaranga cyangwa se bitinjiza ariko si umuntu umwana w'umunyarwanda kuko gukanika ni ubumenyi ngiro nabwo biracyari ubumenyi bw'umuntuza bwo mu makayi ahubwo gukora icyuma gukora vora gukora moteri nibyo byakabaye ari ubumenyi ngiro uyu munsi dukwiriye kuba turiho ibyo bintu rero biri mu bintu bya ekonomi ya kera yaremaga abakozi wenda kuri cyangwa icyo abantu bakimenya ntabwo abashinwa bajya mu ishuri cyane ngo bajye kwiga ahubwo biga gukora ubumenyi ngiro biga platike yego umwana yigisha ise yigisha umwana akigisha abantu bagakora ari abakozi ariko twebwe tujya ku ishuri kujya ku ishuri biturema amashomeri uko biturema amashomeri niko tudatanga production uko tudatanga production niko ugamije gutuma tuguma akaduha inkunga ze agera ku ntego ye yego ahita agera ku ntego ye ibyo bintu rero byagiye bigusha ubukungu bwa Afurika kubera iki kubera ko ntabwo twashoboye kuresista ngo twe gukoronizwa ni ukuvuga ngo rero ekonomi
cyangwa se ibihugu bya mbere y'umwanduko w'abakoroni abantu babitekereza muri ubu buryo bari bafite food production kubera ko umuntu yanabyaraga abana benshi kugira ngo banahinge agira amaboko abandi bagende mu gisirikare niyo mpamvu ubukungu bwacu bwagombaga buzamuka uko abaturage bazamutse ubukungu bukazamuka kuko barazamuka bakora ariko uyu munsi population density barazamuka ariko ari abanebwe barazamuka ariko bahora baryanye barazamuka ariko barimo bashaka akazi icyo kintu abantu bakuri kucyumva ibyo bintu rabigusha ubukungu yaba ari imbere uko wagiraga abana 10 bashobora guhinga ahantu hanini abatahinze bakajya kumasha abatajye bakajya mu shakashatsi bakajya kureba ese isekuru yavamo iki iburi no buyo ryavamo iki tukagenda tubimenya gutyo bagacura ibyo bintu rero byatuma ubukungu bwa Afrika muri rusange bwa East Africa buzahamuka bujye imbere butandukanye rero nubwo batwimpoje nuko nguko rero ubukungu bwacu bwari bwubatse bwari bwakiye kuri production uyu munsi nago ngoke kuri production ntabwo ariko bimeze Kubera iki se kandi tubona ari bwo isi bivugwa ko yateye imbere haje technology hazikorana buhanga mu buhinzi ahantu bashoboraga guhinga abantu bakahinga icyumweru bimashini ishobora kuhajya amasanga ikabira harangije uwo mwanya tukabatura urikipeye hazi inyongera musaruro zishobora kwifashishwa mu guhinga ubutaka butoye tukeza byinshi haza nyine ubwo buryo bwinshi cyangwa ubunebwe nibwo butuma se tuta tere imbere mu bukungu cyangwa ahubwo kutamenya kubyaza umusaruro voilà yekwiko ibyo ngibyo nabyo birimo ariko mbere na mbere nuwashaka kwibohora bino bintu yatangirira mu bana bato education system abantu bakigishwa gukora imirimo ibyara umusaruro ushaka kuvuga no kuvuga ngo uyu munsi nimba nkuko nari ntangiye mvuga nimba turi kwiga ubumenyi ngiro umuntu nave ku ishuri ashobora kujya ku kazi nyine yizi ibina ari buze gu practice twumva bidashoboka kobera yuko nyine tuva ku ishuri tuba abashomere ariko burya imba data ari umuhinzi nagombaga kuba umuhinzi nkamenya guhinga kurutaho hanyuma aho twicaye n'abandi bana b'abahinzi twaba ariko byagenda bite kugira ngo kureba ikirere kitadufavurije muri iyi minsi byagenda bite kugira ngo noneho tubone uko uyo izo nama tujya havamo ibitekerezo ariko sam kuguma aho nanone byabivuga ku isi tevoriwa kuvuga ngo niba narakuze data ari umuhinzi sinzaba umunyamakuru niba narakuze warakuze papa wari umubaji ntuzaba umwinjeniyeri oya ntabwo ari cyo ngicyo bisobanuye atari nijambo uyu mwana akuze kuvuga ngo urugo rw'abagore rurimo abahinzi ntabwo byasobanura ko tugurutavamo n'abasirikare kurutavamo kubaho icyo umwana yiyumvamo umubyeyi yitabwo ngo yatajya kukiga kwa kanaka jya kongera ubumenyi bwawe kwa kanaka jya mu itorero ry'igihugu ibyo bitaga amatorero yabagahari byadutse uyu munsi yego ni ukuvuga iki rero uyu munsi nubwo isi yateye imbere turashaka kutumenya isi yateye imbere ni iyihe ntabwo isi yateye imbere ari twege abanyafurika urumva kubera yuko ibyateye imbere ni iby'abanyaburayi icyo kintu abantu bagomba kukimenya none abanyaburayi batuzanira iterambere ryabo barituzanira baritwicazamo batatweretse ngo ubundi byakozwe bite urumva uyu munsi barakubwira ngo imashini izamara imyaka 5 ariko mbere habaga hariho iyi myaka 10 niba igisha umuntu uzabimwigisha kuyikanika ariko agendeye kuri expired date nuyijyana aho bayikanikira akubwire ngo ariko ngo imashini yaranashaje kandi imagine ntabwo ashobora gukora icyuma gishyashya gisimbura aho hantu ariko ntabwo aricyo gisubizo umu injiniyeri wo muri Amerika ashobora kukwereka cyangwa w'umunyaburayi yagukorera indi cyangwa se yungiye akaba ati kino turagikora gutya kiva muri iri buye turagishyira mu gutya na gutya twebwe rero si ibyo twiga cyangwa se none se iyi myuga yindi twagiye tubona wenda nk'itangazamakuru naryo icyo gihe ryari riteye imbere muri ubwo buryo ryari gukomeza muri uwo mujyo w'icyo gihe oya ntabwo byakomeza muri uwo mujyo yego kuko igihe ubwacyo kirema uburyo abantu bagomba kwitwara voilà aha communication system nimba twaratangiye twandika impapuro ntabwo uyu munsi twari kuba twandika impapuro nuko twebwe twashyize amaboko hasi kugira ngo abanyaburayi badukorere cyangwa se piyo oxide badukorere n'ese uyu munsi ntabwo twivuraga iyo wasitaraga ntabwo ari ibyatsi begeranya n'abarasanyi kikuma uyu munsi rero iyo abasitara baba benshi usiga izo nyera abasanya ari mukeya urumva yari kujya amenya uburyo zihinga kugira ngo zihoreho urumva akamenya uburyo azibika akamenya ibyo azavangamo
ariko mu gihe akibivuguta atarazamura uko baba benshi bavuga ati uyu muti twa ubika gute biriya nabyo ni byaterega bakora si ikindi kintu cyatari kuko nkubo hari ikintu abantu batazi nko muri Cameroon bashobora kubika ibijumba basaruye kugeza ku mezi atandatu mugiye mu Rwanda iminsi itatu ngira ntago yego yego ariko ukurikiye ntago muri Cameroon ari ibintu bize muri uyu mwaka ntago byari bari mu myaka ijana ishize ariko bakomeza bahinga ibijumba bikabapfana bavuze ko ubyagenda bite what can we do babyanika kugira ngo byibure bimara imizi ibyo bintu rero umuntu abimenya kubera experience agenda agira na challenge agira mu kazi kiwe impamvu nakubwiraga ni ikibazo cy'iyi myuga yindi imyuga idashingiye kuri pratique wenda nko kuba wa pratika nk'ikintu runaka kuko urabona niba tuvuze ngo ni ikintu gishingiye ku gucura ni ikintu gifatika uzafata ikintu ugahonda ku kindi wa muganuka kibyazamo ikindi ariko hari imyuga yaje yindi itari y'ibintu bifatika y'ubukera rugendo yego itangazamakuru yego nibyo nashakaga wundi kuvugaho ibyo ngibyo cyangwa ni imyuga idakenewe oyi irakenewe mbere z'abantu nibatangaza amakuru bano bantu bamoka bafite za mikrofoni mbere bajyaga ku musozi bakaza nabo bakagira igihembo bamuha umuntu rero kuko yagombaga kujya nawe ahora yicara akavuga ati ariko ni gute nageza amakuru ku bantu menshi nawe byari kurangira bujya nawe acuze YouTube cyangwa se ikindi kitakwirwa YouTube akagicura kugira ngo amakuru ye agende ibintu bireba n'uwo no bisakare birenga imisozi ibiri bigera no ku wundi musozi wa gatatu yego communication dufite uyu munsi siko yahoze mbere nabo bagenda bayevurewa kuko icyo kintu kirakenewe iyo myuga yose yindi nayo yagombaga kubaho ariko ntabwo twebwe twabihaye umwanya twahise dufata ibindi bintu by'abantu bandi tubifatira hejuru uyu munsi ntabwo umushinwa urugero nko mu Rwanda biradusaba kwiga igishinwa cyangwa se igifaransa cyangwa icyongereza ariko ntabwo umushinwa bimureba ibyo ngibyo agomba kwiga igishinwa hanyuma akiga ubumenyingiro akwiga uko bakora umuhanda urumva ariko siko ntabwo yakoraga umuhanda mbere nawe wasanga yarakoraga inkono ariko uko imizi igenda iza kamata ariko kugira ngo ngere ahiru ibumba riri birandushye agakora umuhanda awucuze mu ibumba ejo bikaba kaburimbo gutyo ibyo nibyo bita civilization ko akava mu bwiza ajya mu bundi akava mu bwiza ajya mu bundi ariko twebwe ntabwo twavuye mu bwiza bw'ibyacu tujya mu bundi ibyacu twarabihagaritse tujya gutangira ibyo abandi tutanatangiye mbere bihita biducangacangira aho ngaho numva ari birebire mu byukuri iyo urebye ubona ubukungu bw'ibi bihugu byacu bya East Africa ubwo turabariramo Sudan yepfo tubariramo Republika Demokarasi ya Kongo Uganda Rwanda Kenya Tanzania n'u Burundi ubona ubukungu buri gutera imbere no mu Rwanda by'umwihariko gutya batubwira ngo imibare ya IMF cyangwa World Bank igaragaza ko ubukungu bw'u Rwanda mu gihembwe cya mbere bwazamutse sinzi ikigo cy'igihugu cy'u Rwanda kibarurisha imibare kigaragaza ko ubukungu bwateye imbere ku rundi ruhande umuturage akavuga ati ariko ubwo bukungu muvuga buri mu mibare buryo ubukungu butera imbere bitewe n'umuntu uri kugupima ndetse na standard of living n'ubu bukungu bwacu buteye imbere kubera badutera inkunga kubera hari ibintu abanyamahanga bazana gukorera ahangaha muri iyo mibare ese ubundi upima ubukungu we kuba avuga ngo buratera imbere buba buri gutera imbere ukurikije we sibyo ariko reka tubirebe wenda mu mibereho myiza y'abaturage uyu munsi wenda nubwo leta yatangiye kugenda ishyiraho ingamba ntabwo ushobora kuvuga ngo ubukungu buratera imbere kandi twimporuta ibirayi cyangwa se twimporuta ibintu twahoze twihingira nuvuga ngo ibyo bintu aba ari ikibazo gikomeye ariko ibyo bintu twahoze tubihinga bikanaduhaza tutari miliyoni 14 yego impamvu bitadu ikindi twahoze tubihinga bikaduhaza tutarashyira imbere serivisi z'ubukerarugendo zitaratera imbere tutarajya muri izi infrastructure zijyanye n'ikoranabuhanga tutarajya muri izi infrastructure zijyanye n'imihanda n'amashuri n'amavuriro kuri iyo ngingo nibyo nari ndi kukubwira ubukungu bw'u Rwanda buratera imbere bagomba kubimeshoninga cyangwa se wenda bakabikubira hamwe bakatubwira imibare ariko buratera imbere mu mihanda myiza muri East Africa muri technology muri internet ni ukuri ubukungu bw'u Rwanda buratera imbere ariko tutirengagije ko hari izindi sekiteri zitateye imbere kuvuga wenda ngo twari miliyoni 12 cyangwa 3 urumva ukurikije n'igihe ntabwo biba bisobanuye ko ntabwo abaturage benshi ari umusaraba nk'uko abantu babivuga nta nubwo ari bo ahubwo abenshi badakora abenshi b'abashomeri bahinduka ikibazo
kuri leta cyangwa se kuri bo ubwabo ari ibyo ntago buhinde ubushinwa cyangwa se za Nigeria zagira ubukungu buteye imbere ko zifite abaturage benshi zifite population density iruta y'u Rwanda ahubwo abaturage bakwiriye kuba ari umusaruro ni isoko bagira production nyinshi abakozi baba bahindutse ibintu byose bya bigenda neza ubukungu bw'u Rwanda rero bwateye imbere cyangwa se bwa East Africa kuko bubatse imihanda bubaduhaye amatara ibyo bintu ni byiza cyane ariko saha gusa bakwiriye kuba bari dukwiriye kongera agriculture dukwiriye kugira ikintu cyo kubwira abaturage dukwiriye ikintu cyo kujyana hanze urumva bwateye imbere kuko dufite amayero se cyangwa amadolari dukwiriye kuba dufite n'ibindi bigega birimo imiceri birimo za kawunga birimo ibirayi by'uburyo bwinshi ubwo bukungu bwawe buteye imbere cyane kurushaho nuko buteye imbere uyu munsi duhangana n'ikirere n'ihindagurika ry'ikirere tutitabaje abo muri oxida tekinoloji ari yacu ibyo ni mu by'ukuri tw'importe ariko kandi twabasha kubyikorera biri muri twebwe twabasha kubikora bugatera imbere kurushaho bumeze uyu okay duhe nk'igitekerezo cy'ukuntu ubona twakora tekinoloji ibintu bya tekinoloji ntago numvise donc uri kuvuga ngo tugatera imbere muri tekinoloji tukagera gute twabikora gute niba nk'urugero mudasobwa no kugira ngo umunyeshuri azarangize kaminuza yize bisigaye ari ikibazo afata sura gatitira impamvu dukenera mudasobwa nshobora kugusubiza wenda mu buryo butahita bwumvikana neza ubundi dukenera nizo za mudasobwa ndetse n'ibindi kubera yuko tukeneye kuba imbata z'abo bandi uri kumva nta nubwo ari ikibazo kuba umuntu yarageze atazi mudasobwa ahubwo ni ikibazo kuba umuntu yarangiza atazi kwihingira ibimutunga atazi kwirindira umutekano atazi gukunda igihugu icyo ari cyo ibyo ni byo natekereza ko ni ikibazo kurusha kurangiza wenda uzi gukanda suri cyangwa gukanda interrupteur n'ubundi tekinoloji uyu munsi tekinoloji yateye imbere kandi ni nziza ariko se tuyifiteho ubushobozi uyu munsi bagukupira kuri YouTube n'abandi bantu bose bakajya mu mwijima w'icuraburindi icyo kintu rero kitarabaho ntabwo twamenya ubundi buryo bwa communication bwaza ariko ubu ngubu tugize imana bakabikupa ibyo bintu byose twari turi dependent on byatubabaza iminsi runaka ariko twahita duhimba ya tekinoloji yacu dukeneye rero pression ni kiye kintu cya depressing gukora ibyo bintu none se ubu ngubu karinija njyewe njye gushaka ukuntu twakora itangazamakuru tugifite YouTube tekereza imbaraga nabishyiramo cyangwa ibyo guverinoma yabishyiramo cyangwa se abasapotinga barimo bavuga batari ko se uri ruhiriza igihe ibyo bintu bihari mpaka igihe umunyamerika cyangwa se umufaransa aza akavuga ati ntabwo wemerewe ku accessinga YouTube yanjye kuko nshaka gutanga amakuru yanjye nzahita mpimba uburyo ubwo buryo nibwo nzateza imbere bukaba bwagera kuri telecommunication system bafite kurusha uyu munsi rero nta buryo buhari kandi turi imbata z'ibyo bintu tugomba kubanza kwibohora systeme turimo mbere na mbere hanyuma kuki n'ikibazo nabaye nk'ugikomozaho kuki ubukungu bw'igihugu buzamuka ariko umuturage kumva aravuze ati ngiye ubukungu bwanjye ntibuzamuka mu byukuri icyo ni ikintu bantu bamwe batarashobora gusobanukirwa don imibare iragaragaza ko ubukungu bw'u Rwanda bwazamutse imibare iragaragaza ko wenda mu gihembwe cya mbere cyangwa cya kabiri bitewe n'uko inzego zakoze urwo rutonde zibivuze ariko umuturage akubwiye ati ubukungu buzamuka gute ibihumbi 500 nkorera bitagishobora guhaha ngo byishyure inzu birihira abana minerivari kandi mbere narajyanaga amafaranga runaka ku isoko ahubwo nkaba na ubukungu kuba bwazamuka mu mibare ntabwo ari igitangaza rwose hani ubukungu bwazamuka se byakuraho kuba ufite n'amadeni ushobora kuzamukira ku madeni y'abandi ibindi bihugu byakugurije utazabasha kuyishyura ayo madeni akazaguhanura mu gihe kizaza ubwo ni ubukungu butaba bufite ikintu bwubakiyeho kandi iyo wari ubukungu ntabwo bavuga ngo amadeni ngo twarayishyuye nabyo biba birimo byarakontributinze uwo wari ubukungu currently uko buhagaze uyu munsi tutitaye ku nguzanyo dufite ikindi kuba umuturage yasanga we akennye kandi ubukungu igihugu cye cyarateye imbere ikibazo cya mbere kiri kuri uwo muturage kuko ubwo nta production afite either ni umushomeri cyangwa se akora ibintu bidakenewe bituma nyine adahaga atagira nta production afite se gute nk'umukozi wa leta
aricara kakubwira ati ngiye nkorera wende 170,000 ntago bi stock ntikimara ukwezi ni urugero bakozi ba leta munyihangane nimwe mfashe urugero kuko nimwe bwe mba mufite nyine uburyo busetinze bw'imishahara niyo uzamutse mu ntera hari uburyo itegeko ry'umurimo riba ribiteganya akakubwira ati 170,000 mbere ya sustaining agurugo minerivari zikaboneka bira basic needs zikaboneka atari ko ubukungu bw'igihugu butera imbere ubwanjye ntibutera imbere ibyo bintu iyo usanzwe ntanga barakabona ko kari ikibazo nabona ko ari ikibazo azakora kandi kazi katarako ubusobozi bwe bwo gusaba gutsezera leta se akavuga ati akwiriye kuba asezera akavuga ati cyangwa yasezera basezeye se ubwo twazongera kubona leta y'ubwayo yahita ibyongeraho reka ari ikibazo tuba dufite nuko nta n'ayandi mahitamo wenda aba yarasigaye mu bwonko bwacu yego nubwo ngo tuba tumeze nk'abaramya akazi cyangwa se icyo kintu dukora bavuga ati iki kigiye byagenda bite wakireka kikagera wese karindi jabo kugira ngo ujye ku kazi ukomeze usonje ubukungu bwawe burimo bumanuka kandi ujya ku kazi ukora ukwiriye guhindura ibyo ukora ntabwo wambaza ngo ndakora ibiki ubwonko bwawe bwaremwe n'ubushobozi bungana gute nimba ubushobozi bwawe buri limited ubwo nyine inzara kurya no ariko watubwiye ko education system twizemo niyo gucura abakozi ni wowe wabivuze yego none abo bakozi urashaka ko bahinduka abakoresha kandi ubu bizakunda kigeze ntabwo bizakuba ngo byapfire rero mwitagirira kugira ngo icyo kintu kiveho nuko iyo system nayo ikwiriye kubihinduka hakaza indi icura abantu barema akazi icura abagena bitekerezo icura abakozi icura production kurusha gukora ikora imbata ikiba kigenwa aho ngaho ni systeme ni politique aba bantu badutekerereza nimba dufite urubyiruko rungana gutyo rudafite akazi ni ikibazo ntago nibaza kongera urubyiruko rudafite akazi kandi ngo rufite ingufu kandi ari naho hazaza h'igihugu urubyiruko ni rwo hazaza y'igihugu aho bantu ntibari gukora bakwiriye kutangira kubarema ibitekerezo bituma bakora kuko gukora ntabwo ari ukuvuga ngo nzajya kugukorera no ukwiriye guproducing iki byagenze bite ubwo bushobozi rero nibwo tudafite ahubwo mu gutekereza okay ngaho wowe uri kubitubwira uri kutugiramo inama hari umugabo wari minisitiri rimwe twize tuba turi kumuha interview ari kubwira abantu ngo bihangire umurimo amazi ni yakuwa minister wowe hanze ubuhe nawe uri kuvuga ngo abantu birememe ibitekerezo urugero tubwira uti dore wenda nk'umuntu mu buryo buri basic yahera kuri ngo urugero wenda rworoshye uyu munsi nimba uri i Kigali cyangwa se ubitewe n'umujyi urimo urumva urimo urakorera wenda 50,000 umukozi wo mu rugo ariko iwanyu hari isambu wagenda ugahinga ariko still urumva wazi Kigali kuri iryo tara kandi mu 50 ntibikigwaza ntibikugura ipanda ikiriho cyo ni kimwe hituva ngo mu mujyi ugende uje guhinga isambu yawe ugende uje guhinga uko nigo umenye ufite reka kwirundira ahanga i Kigali nimba uri agronome ukabarize agronomi uri hano mu mujyi urimo kuhakora iki kandi hari ibishanga biri mu giturage wivuga ngo amafaranga baguhemba ntabwo ahagije kandi wize guhinga genda uduhingire za beterave uduhingire amakaroti urebe ko tutakuzanira amafaranga uko dukeneye kurya ni ukuvuga ngo harimo no gufata choice hari ubukene abantu bafite biteye ku giti cyabo kubera kwirundanyira muri firidi zimwe wibaza twese nituba abanyamakuru bizarangira tubaye abamadeye ko twese kuko ndashaka ibyo mvuga nawe urashaka ibyo mvuga no wowe ngwino neke ngwino utanga amakuru y'ubuhinzi uvuge ati nagiye ahantu nsanga kana karahinga urumva none se nanjye uhiga riza agafata kamera na urumva biragenda bya bindi bahita bibikora numva ngo umuntu wese ahari cyane cyane ku muntu uri mu kintu kitamuhagije wese nibaza impamvu yagomeza kwitera urushenge gute ikintu kitamuhagije donc uri gushaka kuvuga nkabona ari ntanzeho urugero uvuga nti niba 170 ubona ataki ataki meeting atagihuye nibyo ukenera byibanze tangira gutekereza uburyo wahindura ibitekerezo kugira ngo wongere iyo production yawe nimba uri mu mujyi wigisha kandi uzi no guhinga ukwiriye kugerageza no kujya guhinga tukareba ukuntu ibintu biba bimeze ntabwo umuntu ashobora kwicara ahantu hamwe imyaka 40 n'50 mpaka bamuhaye pasiyo akazi azi ko atazaraga umwana
ubundi kwiye no kubitekereza kuri uwo mwana kuko nimba warabyeye batanu ntago naho umwe yagusimburaho wigisha ntago ngo batanu bajya hese abandi bane ntibaboneye bajya tangira utanga ubumenyi ngiro wigisha abantu gukora ibintu bitari byo ngibyo ukora kugira ngo famiye igihugu muri rusange kigire production bizatangirira mu myumvire abantu bose bafite inzozi zo kuza Kigali abasenga uw'Imana ibwiye kubemera ubuhanuzi arambwira ngo nzakujyana Kigali gukora iki kwewe nduvuga ngo ni ibintu bigenda bikica imyumvire n'imyuka y'uburyo bwinshi y'abantu nta buryo se leta yashyiraho system zo gufrena ibyo bintu twajya tubyita tubyiga kera mu ishuri babyitaga ngo exode rurale guhunga ibyaro by'iwacu tukazi naha mu migi leta yarabitangiye genda ibishyiraho nimba waravuga ngo ugiye kureba itara bararigusangishije ukwiriye kuba utajya kurireba ishuri birira hari ibitaro bagenda babibaha imihanda ikagenda ihanyura centre z'ubucuruzi zigenda zirimo abasuderi barahari ibyo wenda nuko bikiri bike uko bizagenda biba byinshi bizagabanya kuvuga ngo ngiye mu mujyi aho uzajya ujya mu gasantre uzajya ujya ngo hafi wanyu bitume nubwo tubikoze aretari abashomeri bararenje kuba benshi ibintu ariko birasaba kubikora ku muvuduko udasanzwe kugira ngo bitange umusaruro kandi mu gihe gitoya nta bundi buryo buhari Sam reka dutegereze ibibazo bizaza muri commentaire yego ngize neza reka tugushimire ni byinshi twavuze reka tube dusorira ngaha duhiniye aha ariko ni kiganiro nkuko Sam yabitwemereye azajya agenda dufasha kwinjira muri ibi bintu by'ubukungu tubihuza na politiki ariko kandi tunabihuza cyane cyane no kugira kurushaho kumenya impamvu ibihugu bya Afrika iterambere ryabyo rikigoranye yego mu gihe bikishingikirije ku nkunga ku bushake bwa bagashaka buhake byose Sam wakoze cyane turagushimiye Samuel Rutabingwa dushimire namwe abadukurikiye murakoze cyane twifurize kugira weekend nziza yego yego benshi mu baci batanga ubuhamya nari mfite ikibazo cyo kubura urubyaro kubera ikibazo cy'imisemburo mike nari mfite naje kugana ivuriro Everlife riramfasha ubu nanjye mfite umwana mu ivuriro Everlife nayivurije ibibazo by'umwijima n'iby'amabanga y'abashakanye mwabyiyumviye ni ivuriro Everlife rikorera Nyabugogo ku mashyirahamwe rimaze kuba ubukombe mu Rwanda no hanze yarwo mu kuvura indwara bakoresheje imiti y'ibimera kandi itunganyijwe neza mu buryo bw'ibinini poudre cyangwa liquide hari abadogiteri batandukanye bagufasha kandi cyiza ni uko aho waba uherereye hose ku isi imiti yakugeraho cyane ko bakorana na DHL mu ndwara bavura twavugamo nk'izi myororokere zose kurangiza vuba no kubura ubushake indwara zifata abadamu zose igwingira ry'igitsina indwara nk'umwijima diabete amara igifu asima abifuza kuva ku biyobyabwenge nabo barabafasha ku bindi bisobanuro wahamagara cyangwa ukandikira muganga kuri 0780 8 27 30 Everlife icyizere cy'ubuzima.